Oui, allô? Chérie, bimeze biti? Chérie, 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 biki wangegerawe? Gashirira amenyo, gahambirwe, gashira ibirenge wa mbwa we. Imbwa y'ingegera nkawe izi gutera abantu b'abandi amadayo gapfa nabi, cyakunyegereza noneho gahambirwa we. Uratinyika chérie, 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 chérie. Yego ko Mana yanjye. Chérie, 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 barabirya. Chérie ndabigaburira uyu mwana, gakorwe mu nda, gakorwe mu kumvira ijeri, gahambirwa. Ubu tuvugana amafaranga nakwatse nutayama gapfa nabi we. Amafaranga nutayama amafaranga naguhaye ejo bundi yashize. Ama byose amafaranga wambaye ejo bundi nayaryamo, nkahahamo, nkisukisha, nkagura amavuta. Buriya bufaranga bw'amavuta wabonaga nabukoresha. Aba ari ayo kwisukisha no gukoresha inzara amafaranga mba nakoresha. Iyo duhura asa nabi wari bunyemere. Ese ubundi urinda uvuga gutyo? Reka nkubaze, ubundi ndara ahantu bayirega, ubundi se mbizi neza ko utakara ari uwanjye. Nabishatse ubuze ngubu muri kano kanya uzi ko nahita mwihakana. Zibaho ngaho wangegeraho. Ariko ubu ngubu imbwa mubaho. Ubu tuvugana bitarenze iminota 20. N'ubu utari wa mafaranga nagusabye wo gapfa nabi we. Iyi nda ndayizana aho ngaho mu rugo. Isona nyoko nanjye nunga mukagutunze. Wamabyibura ry'amafiriti ukabyukira ku mureti, ukaryama mu nzu utishyura, ugarara usuragura. Ibyo nakubwiye wabyumvishe wangegera we. Uragira ngo ngurishe ibintu byose mfite, nta kintu na kimwe ngiye singira ikintu na kimwe. Nushaka nawe ubwawe ujye kwigurisha. Icyo nkeneye ni uko umereza amafaranga nakwatse, nta kindi tuvugana. Mu gihe utayamaye ndaza isona nyoko nanjye dutungane wowe gapfa we. Ubundi turi muri iyi shamburete tuyibanemo nta kibazo, mbayemo nanjye. Ariko uzi ko ukina n'ibyo utazi. Ariko reka nkubwire, uzi ko uri kubivuga nk'aho nabikora. Amafaranga ejo bundi naguhaye amafaranga, sibyo? Uretse ariko wamabyiwe tega amatwi nkubwire, 30,000 wamaye wumvaga nadukoresha iki? Wumvaga twavamo iki? None se nimba ariyo mba nabonye bimeze nabi, ntabwo ushobora kumva ko umuntu bimeze nabi nawe ukamufasha. Hanyuma se wagenda banza wumve, ntabwo nakumanikisha akaguru ku ngufu, twabikoze twese twishimye. Uzi ko uri gukina n'ibyo utazi. Amafaranga nakwatse ndayakeneye, nimba utayamaye ubu tuvugane umbwire nzura urwana rwawe nawe nasona nyoko dutungana wa maheru. Ese wowe ntabwo ari uwawe? Kuki umutima wawe wabaye gutyo? Mba nkubwire Dia, reka twumvikane. Reka twumvikane mubyeyi. Ushaka twumvikane iki? Sibyo? Ugiye kuyama? Mbwira. Ushaka ugiye kuyama, banza umbwire niba ugiye kuyama ubundi tone kumvikana. Reka njye kugurisha na ya matora nta kibazo ndayaguha nabi. Nushaka ugurisha na boxer ibyo nirinde ujye ugenda ubunuje. Wangegeraho. Nta kibazo. Wongere kumpamagara umbwira ko wayohereje.